Dore uburyo wahindura imitekerereze yawe ukazavamo umuntu ufite icyo yigejejeho. Abantu benshi ntabwo batsindwa kubera ko badafite impano, ahubwo batsindwa kubera ko banze guhindura imitekerereze yabo. Kubera ko burya intsinzi ntabwo ihera kuri konti yawe ya banki, ahubwo itangirira mu mutwe wawe ndetse no mu bitekerezo byawe. Ngiye kukubwira uburyo butandatu bitandukanya abatsinzi ndetse n'abandi bantu abo ari bo bose. Icya mbere, uzizere ko mu buzima bwawe ushobora kuva ahantu hamwe ukagera ahandi. Kubera ko umuntu uri uyu munsi ntabwo ari we muntu ugomba kuguma uri we. Kubera ko gukura bitangira cya gihe utangiye kwizera ko utagihagaze ahantu hamwe, ahubwo ugomba kugenda. Icya kabiri, ntuzongere kwiyumvamo gutsindwa. Kubera ko buri muntu wese wagize icyo ageraho yigeze gutsindwaho mu buzima, kandi birenze rimwe. Kubera ko buriya gutsindwa ntabwo ari intandaro y'uko ugomba kubireka cyangwa se ngo ubivemo, ahubwo ni intandaro y'uko uri gutangira kandi uri kugerageza. Icya gatatu kandi, uzirinde kugumana n'abantu mu buzima bwawe bahora bakomplayininga ibintu byose, ahubwo uzisakazeho ba bantu bazahora bakuzanira ibitekerezo bishyashya kugira ngo uhinduke umuntu muzima. Kubera ko buriya amajwi akuzengurutse birangira abaye amajwi ari mu mitekerereze yawe. Icya kane, uzakomeze ukurikire gukomeza kwawe. Aho gukurikira kugaragara neza imbere y'abantu ndetse no kumva ibintu ukora byaba byiza uko abantu bashaka kubibona. Kubera ko buriya gukomeza ushaka kugaragara neza bituma ukomeza kuba ntacyo uri gukora. Ariko gukomeza icyo watangiye bituma ukomeza kugenda. Kubera ko buriya inyungu ntoya ubona buri munsi zigenda zisubiramo, birangira zibaye inyungu nini utigeze utekereza ko bizaba byo. Icya gatanu, uzafate inshingano zihagije ku buzima bwawe. Ujye wibagirwa kuzongera gushinja ahahise hawe, ikindi kandi ntukabikore no ku bandi bantu. Ndetse wirinde gutegereza ko igihe cya nyacyo kizagera. Kubera ko umunsi wa mbere ufata umwanzuro, ni wo munsi ahazaza hawe hatangira guhinduka. Icya gatandatu ari nacyo cya nyuma, uzakomeze kuzuza ibitekerezo byiza ndetse n'ubundi bwenge mu bwonko bwawe. Usome ibitabo, wige ubumenyi bushya, utege amatwi ba bantu bageze ku buzima nawe ushaka kuzageraho, kubera ko buriya ubwenge buzima ntabwo bubaho kubw'impanuka, ahubwo bisaba kwitoza umunsi ku wundi. Aha rero niho haza ingingo ikomeye cyane. Intsinzi burya iremwa n'igitekerezo kimwe cya mbere gikomeye wigeze ufata mu buzima bwawe. Nuhindura imitekerereze yawe ndetse n'ibikorwa byawe byo ubwabyo bizihindura. Nuhindura ibikorwa byawe, ubuzima bwawe buzabikurikira. Niba hari icyo wungutse, kora subscribe ndetse na like kugira ngo dukomeze kubana buri munsi mu biganiro tuzajya dusohora. Jya wumvaga nitwa King Video. Nawe ubutaha.